twibuka ariko twiyubaka kuko igihugu cyacu cyagize amateka atari meza tubura byeyi tubura inshuti tubura abavandimwe no kudaheranwa na gahinda no kwibuka ariko twiyubaka kandi dusigasira ibyo byagezweho ndetse tunarushaho kugira ngo ibyabaye bitazongera kubaho turwanya genocide ndetse n'ingengabitekerezo yayo ubundi nkawe nk'umuvuga butumwa mu nyigisho ujya wigisha wenda ujya ugira igihe ukagaruka kuri wenda iyo ntego yo kwibuka genocide cyane njye nkunda kubivuga iyo turi kuvuga ku bumwe kuko bibiliya idusaba ko tubumwe Satani ubundi ikintu cyamuzanye no gutanya abantu ariko Imana yo nkuko nevuga ngo ndumwe na muri Kristo Kristo ari mu Mana ubumwe rero ubumwe nicyo kintu Bibiliya itugaragariza tugomba kuba umwe tugomba kwigishaho kuri icyo kintu gitanya abantu n'ikibeho ahubwo hakabaho ikintu gihuza abantu cya mbere turi abanyarwanda turabavandimwe dusangiye amateka yose rero ni iby'ingenzi kugira ngo tuvuge ku bumwe njya mbyigisha nkavuga ku bumwe kandi ugomba kuba bamwe ugomba kubana mu mahoro nta muntu usagarira undi kera mu myaka yashize ashobora kuba ashize imyaka umwe cyangwa ibiri wigeze uvuga kuri perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uribuka ibintu wamuvuze icyo gihe urabyibuka wari wavuze mvuga ko hari ikibuga cy'indege kiri kubakwa mu Bugesera kubwo ubutwari yagize ukuntu yabohoye u Rwanda kuri yagaruye amahoro mu gihugu abanyarwanda bakongera bakabana neza bakaba amahoro umutekano mvuga ko mu rwego rwo kugira ngo duhe agaciro ibyo yakoze ari uko twamwitirira icyo kibuga cyo mu Bugesera mu rwego rwo kumushima ntidufite byinshi twamushimira ntitwabona n'amagambo yasobanura ubutwari bwe ariko nibura dukora icyo kintu kibuga cy'indegera kimwitirire ku buryo n'abana bazavuka bazaza hanyuma abazajya bakomeza kuzirikana ubutwari perezida w'igihugu Paul Kagame yageze wakubaza ati Paul Kagame perezida wacu w'intwari ukavuga ngo tubwire ibintu bitanu bituma umwita intwari ku buryo ndetse umusabira yuko yakwitirirwa ikibuga cy'indege cya Bugesera ubutwari bwe n'amahanga arabuze icya mbere yagaruye amahoro i Rwanda amahoro arongera araba icya kabiri yahagaritse genocide genocide kuko yatahaba hari gupfa abapfuye ariko yarayihagaritse ikindi iyo urebye iterambere ry'igihugu uburyo igihugu kiri kuzamuka mu nzego zose rero ni umuntu w'intwari ku banyarwanda ikindi ukuntu ahesheshe mu Rwanda mu ruhando mpuzamahanga Rwanda rukamenyekana ikindi navuga iyo umuntu avuga ko ari umunyarwanda ikintu bahitaga bumvaga umwicanyi abanyamahanga bakumva abantu b'abagome yagaruriye ishema u Rwanda buryo no mu mahanga bazi ko abanyarwanda ubu ngubu ntabwo tukira abicanyi ntabwo tukira abagome ahubwo ni u Rwanda rw'abantu babana bari kubaka igihugu cyabo